Oya, ni fisi. Yanjye yapfuye, niko gahinda afite. Yego fisi we. Najyaga nkureba disi ba telefone. Nasaba imbabazi kandi sinzongera. Oya fi, wibeshye, ntabwo wita. Nanjye kubebeye. Kazi. Nanjye kubikora nimba ari Bizagenda gute, fisi? Gukora amashyi abantu ntabwo byemewe. Okay, icyo kintu bari umugore dufitanye umwana umwe. Kavideo ra. Agenda nanyibye. Rero mwita inda ya mbere. Ese wakoze iki? Njyewe yanajyana nanyibye, noneho rero. Mwita inda ya mbere none. Njyewe yanajyana nanyibye. Sohoka kuri zingahe? Gutwara abagabo ntabwo byemewe n'abagore b'abandi. Kandi ntibizongera. Nongera bizagenda bite, fisi? Tubwire, nongera bizagenda bite? Umusabira imbabazi se? Umusabira imbabazi. Fisi se, twe tumeze nk'umukinnyi wa filime, ntabwo tuba tuzi ko ibintu abikora, kuko simuzi nituvugana ko wakoze, ariko iri kosa akoze rimuha isomo, rimuha isomo. Rimuha isomo. Kumenya buriya bimuha isomo. We, tubijyane mu nzira we. Abakameramani babahereza urundi byemeze bitafise umuriro ugeze aho uraka. Aha twakaze hano gusa uraka cyangwa bakatira, bakatira. Mwese ari mubi. Noneho umugore. Fisi yasaze rwose, ibintu byakaze. Mwese ari mubi. Barabibaroze se? Barabibaroze. Bari gukina filime. Reka, ntabwo ari filime. Mwese ubu wamenya. Kameramani se, fisi yasaze, fisi yasaze, fisi yasaze. None se ibi ni ibiki? Yego, fisi yasaze Uretse ni kamera. Fisi yasaze, abazimu bamuteye. Nanjye dore nteje abazimu, silipange yacitse dore. Ubwo yinjiye mu isoko. Ntabwo wakibona, ntabwo wakiri kubona we, ntabwo wakiri kubona. Uretse gato. Fisi yasaze aho ngaho. Ntakiri uwacu we. Umugore utabishaka gushyira mugabane biguha isomo. Bimuhe n'isomo Fisi. Umugabo ushaka gutwara umugore w'abandi biguha isomo. Iri ni itangazo ritazanasubira. N'undi mumama bari kumwe, umuntu bari kumwe Ihene nazibuze. Ziba zishakira izi hene. Natubuze. Zari urareba zikoze ihene. Twakomeje akazi karacyakomeje kimwe yose. Saza nkora kano gakweto ndaje. Uyu ngora ujamo. Oya wikirukanka wikirukanka. Kiragandaye kiragandaye. Arahwereye. Mamayi we. Imiti irakoze. Imiti irakoze. Arahwereye. Imiti irakoze. Ubwo muzure muzure. We wa mupfumu. We muzure umuntu. Muzure umuntu. Imiti yakoze. Imiti yakozwe buriya byarangiye. Reka twirebere imyotsi hano bari guhakura. Yakozwe. Dore imiti iri mu kazi. Imiti yakozwe. Imiti irakozwe. Uretse iyo mifotorere uretse yanjye y'ijisho niyo ifite gahunda. Urabona atari amafilime bari gukina. Mbese urabona bari gushaka urabona atari amafilime bari gukina. Irakozwe. Ibintu ni ndabinyama. Bana haje. Ntabwo uzi uburyo wageze aha ngaha. Ninde wanyambitse ibi bintu? Irahira ko utari kutwirinda. Ninde wanyambitse ibi bintu? Ibiki se yakoze? Narindi kubakiza. Ibi ni ninde wabinyambitse? Narindi kubakiza. Barampemukiye. Baguhemukiye gute? Abuyu yanyibye amafaranga. Yenda kwibira amafaranga muko. Gutera uyu anshinya ntwarira umugabo. Rero njye nagiye gushaka umuguzi. Abantu n'abahanga. Uyu nguyu uyu utinyutse ukarogesha umuntu akambara ibintu cyangwa se utinyutse none se niwe ho twambitse ibi bintu mu bwoko ni njyewe pe none se ntacyo ni wari uzabibambitse. Impamvu nabimbambitse ni imwe, niba umuntu anyibye undi akantwarira umugabo, none se ubu ko mfite inda uyu yari kuzanderera. Nese wabibambitse mu buhe buryo? Njye nagenda barogesha ndangije ndababwira ati bajye inkweto zanjye zirimo ntabwo ndamubaza kandi niba ari munsi none se reka nk'ubutaha n'ubutaha uzongera kundogesha uzongera kundogesha mukuremo ijisho turebe. Ibyo birakora. Wowe waretse gufata wowe waretse gufata sinzi aho wazitaye niba wazitaye bamwe nta nubwo bambaye. Reba nk'ikintu wari wankorera, reba ibi bintu ugomba kucyikorera. Njye igihe nahereye miga amafaranga rero warangiza. Mukuremo ijisho. Ego kujya kubona abakiri kurwana ngo bari bamwambutse amashara bamwikoresha. N'umukubito wa nishari wanjye. Mushari wawe ukaza kuntwarira umva ntukanare hati urumva ukuntu wikanara. Urugendo kubona birashoboka ko umugabo wanjye nibeshyaho gake. Ibi ngibi wadukoreye. Ibi ni ibiki? Oya ibi ni ibiki? Mutabuze mubiterure mu bijyana. N'utwo tungo natwe tuzabimwishyura nawe ariko ubwo muzadutekamo ntacyo mugende. Hejuru hejuru. Ahubwo nakakubika mu mutwe. Umumotari wiyaminiya. Urimo urazenguruka isoko ryose wambaye ibintu by'amashyaka, none turi kubona ntabyo wambaye, byari byagenze gute? Twebwe ko mwadushyize mu Nuko duhagaze mu muhanda hatagira umuntu wagomba, ariko nagira ngo nkubwize ukuri, kiriya kigore cyagiye kirandogesha usa n'uburozi. Nanjye ntuguha amakuru mwana. Yewe, nabonye muri kugenda mwambaye amashashara, reba abantu bose, akajagari k'abantu bose, abantu bose mahabaye. Wese ushinzwe ikirano se? Yewe, naje gufata inkuru, mbonye abantu Ashinzwe iki? Ashinzwe iki? Ashinzwe iki? Ashinzwe iki? Kuko ndi kubona banyimye amakuru, banyimye amakuru, ndabyibona. Fungura urukamera rwawe. Mbese njyewe Reka kuza ndakubwira ngo fungura urwo Bayitwaye, bayitwariye hano agaciro kanjye. We fisi, ko banywa iphone yanjye ndi kugufana, ubu njye nta nubwo wabinkoreye. Oya fi, ahubwo njye nagira ngo unyuze maze iminsi by'amagambo neza cyane. Yewe we. Ibyo bintu mu mutwe. Nzabigenza ntera. Moto ntabwo yamutwara. Moto yamutwara. Mutware Kacyiru. Hariya Kacyiru. Aho ziteriseke munsi ya perezida. Angahe? Aya mata wikabya nawe. Baba basinze yo kuca amafaranga. Kamunzira aratangiye. Ubusobanuro ni mabuja cyangwa mujyane bose. Ariko nanjye ndavuga ngo sorry pasi. Wazaguze imodoka. Nta nubwo yakwicara. Imodoka nayo yabona. Reka fisi atwaje mu kirasi. Fisi we. We fisi. Mbese ni neza. Wose shaka dukurikirane. Dukurikirane. Nawabera niwakuzanaga. We fisi we. Next time, next time. Next time. Iya mbere.